Reka nkubaze. Twumvishe iyo ndirimbo. Ntabwo ari ngombwa. Buriya cyatanu ninde wayikoze? Icyatanu. Ni Oya, njyewe bo wayikoze. bafashe titre Yande? y'izina icyatanu, noneho amagambo barayashishura. Icyatanu agikoranye na Isha. Iyo ndirimbo. Abaturage reka tubamarane. Tutayizi. Abaturage reka tubamarane. Indirimbo si uyizi. Nese uravuga ngo Coach Gael aguhamagaye, twe twagiye gukora indirimbo. Coach Gael nakenera ko umukorera indirimbo azaguhamagare. Ko numvishe na Coach Gael ayishaka, Roka arayishaka, ba Juno Kizigenza ari kuyishaka, yatangiye gushakishwa n'abantu. Hajya ahubwo uri kumanaginga nde? Abo ngabo ntago bazwi, abo simbazi. Iyi ndirimbo Yagushaka kumwica akabyuka. icyatanu cyakoranywe na Cyavuye kwa Aisha ubundi. Ntabwo ari indirimbo yavuye kwa Aisha, tubyumve. Ni ba Kubita inzu ibipfunsi, uhumura inkingi uriza icyatanu, icyatanu. Ugiye? Inzoga. Ba, nawe waguze moto se? Ase inzoga. Ba, hari ikintu nyine nanjye nifuzaga kukubaza kuri iriya gahunda y'indirimbo. Ko nzi ko gahunda y'indirimbo yitwa icyatanu yiswe featuring gute, kandi ibyo biri kumbuza amafaranga? Urimo satanisha. Mwajya ubaseriye man, yari mpamvu navuga ngo ntabwo gukorana n'abantu batari sérieux. Ariko nanjye ni ikibazo nyine, nanjye ndi kwibaza nk'umuntu dukorana, nkubaze nawe umbwire unansobanurire ibyo ntazi mbimenye. Nese uravuga ngo Coach Gael aguhamagaye, twe twagiye gukora indirimbo. Coach Gael nakenera ko umukorera indirimbo azaguhamagare, muvugane, mujye muri studio mukore iyindi. Wenda niba amahirwe nari nyabonye kuri iriya. Ikindi kandi ugomba kumenya amahirwe, amahirwe ukayafatirana. None se kuva wabera hari undi muhanzi cyangwa undi muntu ukora n'ibi bintu dukora ko Kigali yigeze afata agahamagara? Kuki se nagira ayo mahirwe nkayitesha no? Umva mugabo, rero ntabwo gukora ibintu bitari sérieux. No. Twavuganye na Faizo, urabizi ko tugomba gushutinga, urabizi ko ibintu byose turi kubikora ku giti cyacu ku murongo. Indirimbo tujye kwita, oya, ntabwo byemeye. Indirimbo noneho nje kumva nkubwire, indirimbo yamaze gushyira ahandi mafaranga 2,500. Uzi ayo mafaranga twazayakorera ryari se? Yireke, abantu bazayikunda barebe. Urumva? Bayiraba za amafaranga zinjira. Ahubwo twe tutagiye dushake bano ba Jojo Dancer n'abantu babyina utuntu tw'udu TikTok, batangiye badukora ama Umva TikTok rero. n'ama challenge. Umva rero ikintu natekereje, wowe tugende ku Bisumizi dufate indirimbo bakuremo igitero cyawe, ngewe icyanjye ninyigurishe Coach Gael niba banyihera amafaranga, hanyuma noneho ngewe ngurisha igitero cyanjye, nawe ugumane igitero cyawe. Nawe bitekerezeho. Ndetse ubyaye indirimbo ngiye kuyishyira hanze kugira ngo noneho umwereke ukundi se. N'uyu urayishyira hanze se n'iyawe? Ikindi nabanza nsobanura uburyo indirimbo ko nari nzi ko yitwa icyatanu yiswe featuring gute? Yitwa icyatanu. Wajya usobanukirwa, featuring ni kuba uwo urabona niba wararirimbye, waririmba igitero cyawe, nkora ndirimba icyawe, kuko ari wagira igitekerezo cy'indirimbo. Indirimbo kugira ngo yitwe featuring, urumva, wazanye igitekerezo dukorana collaboration. Just communication, collaboration. None se nduga, none se nduga. Collaborating, nyine guhuza. Ngansobanurira biriya biriya by'inuze bya album wambwiye ngo album iki? Ariko mbese album ntabwo tugomba, reka nkubwire, tugomba gukora album n'iy'indirimbo 12, 12 yo kubwira Coach Gael azagure album aho kugira ngo azagure. Ariko ko Kigali n'amafaranga afite ubona yabura album mu isoko? Hari izigura turuwasi, hari izigura 700. Album washyiramo amafoto ushaka. Album ni album se, album n'indirimbo se. Njoka, nanjye ntabwo nanjye ndi bukwemerere, nanjye sindi bukwemerere. Ndetse hano. Nanjye reka kandi mpamagare Evidex, igitero cyanjye bagikuremo, icyawe Icyawe bagikuremo. Icyawe Icyawe bagikuremo. bagikuremo, ahubwo wowe icyawe. Bwira Vitex bakuremo icyawe, muhamagare. Reka tuzakorana njoga. Mubwiye. Mba, ahubwo ikindi kintu nari nibagiwe, ko wumvishe na Rock indirimbo ayishaka. Ariko abo bantu wabaretse, kuki bahinda ari uko twikoreye hit? Kuki wumva ko bahinda ari uko twikoreye Na hit? Rock se? Wabaretse. Wenda Rock we ariko numvishe ari kubera ko we papa cyangwa yamunaniye, urumva? Urumva ko ushaka ari wafata. Urumva ushaka ari wafata. Oya. Kumva ushaka kuroga. Mbo ubwo turavugana rero. Yego muyabo. Bo nabonye nyine wanyandikiye SMS ngo nguhamagare tuvugane, ndavuga ati ubwo ngubwo ndaza kukuvugisha da. Ni sawa ni sawa na Oya iby'indirimbo byo bireke, iby'indirimbo byo bireke, indirimbo ye turayisorera. Oya da, oya amafaranga yo yaduhaye twayafata, twayafata ko numvishe na Coach Kera ayishaka, Roka arayishaka, ba Juno Kizigenza ari kuyishaka, yatangiye gushakishwa n'abantu. Hajya ahubwo uri kumanajinga nde? Abo ngabo ntago bazwi, abo simbazi, nubwo ntibaramenyekana nyine. Oya da, oya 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 oya, kava se wabonye kava, ibintu byose wabibonye. Nanjye kukubwira kubyo kumbwira kubyo ngo nkoherereze indirimbo byo ntabwo byakunda. Uyibye se wa muyoboke, ibintu biba muri gititita n'imenta wowe kuko we ntago kuko ubu byumva koko nshaka kukohereza indirimbo ukabura yibye. Uyi kandi iyi ndirimbo urumva yakorewe mu bisumizi, ugomba kumara sitaringa nibyo basigaje kuyikora Vedex. Ahubwo wenda ubu twahura nkayikumvisha tukaba ariho duhurira mu mujyi. Noneho kubera ko ari ifi yucaringi na nuza na njuga. Iki njuga nyine kiriya gihungu kirabura, ariko numvishe cyo gikunze cyane, ntari kwemera iby'amafaranga. Nimwongera amafaranga afatika ashobora gushiturwa n'amafaranga, ariko ko Kigali ari kuyatanga mu madolari, ubwo mumaramutse mwaga muyatanze mu mayero, urumva ko hari akantu kaba kizumbuyeho. Duhurira mu mujyi rero, kambwira njuga yitegure duhurire aho ngaho mu mujyi. Njuga ibintu rero bihinduye isura. Urumva muyoboke yari yanyandikiye SMS, turavuganye muyoboke. Niba ari inzoga wanyweye, niba hari ikintu, hari ikibazo ufite muri wowe, genda wicare uryame witekerezeho, umvugishe ibindi bintu nyuma. Indirimbo iri gushakishwa n'abantu benshi, basi mbafasha tubone na muyoboke, arambwira ati duhurire mu mujyi tumwumvishe indirimbo yumve uko imeze, kandi urabizi indirimbo ni wowe uyifite, nta kuntu nayimwumvisha kandi ari wowe uyifite, kandi urabizi ko Evidegisi nawe ntawe ari. Noneho ikintu ningira ngo mfashe, urumva kandi aranambwiye ngo turarye. Ngo turarye? Ngo agiye kutugurira ifi, tumwumvishe indirimbo yumve ukuntu imeze, yumva niba akubwiye ko duhurira he? Tumubwira ko duhurira mu mujyi kuri ya etaje ndende. Ntabagira umuceri uryoha niho turya. Niho turya. Ninde wishyura se? Amafaranga Ujya ni muyoboke wishyura, arambwira ati nta kibazo. Muhamagare akohereze transport. Duhurireyo. Taransiporo. Mwe ntacyo. Kamuvugije hanyuma kugira ngo wumve, noneho wumve ni inshyira na parireri. Yego muyabo. Nari ndi kumwe na Njuga rero, ariko kumva ku kintu kijyanye na nuza inuza igize transport, amafaranga y'itike. Inuza urimo satanisha ntabwo ari gusa nyine ya taransiporo. Nyine kugira tubone ukuntu dutega. Ibindi werekana umuntu. Urayohereje? Wewe ngwino tugende. Yamaze kuyohereza. Ngwino tugende n'ibindi kwambara. A few moments later. Weri ko nugira ikibazo, erega muyoboke arishyura. Oya fata uhera ku muceri. Nduga nawe rero ntugahera ku nyama, ibintu byose ni ku nyama. Njye nakubwiye ngo uko Kigali nadatanga amafaranga, umuyoboke arayatanga. Humura rya mwana wanjye, reka buriya indirimbo ikorewe mu bisumizi, nanjye reka mvege. Oya humura pe, niba nta mafaranga ufite, erega buriya munuza muyoboke atanayishyuye ko Kigali yayishyura. Ikibazo kiri hehe? Indirimbo ni indirimbo, kandi indirimbo ni nziza, sibyo se? Naho bumvise bagize ngo umuyoboke warishyuye ntugire. Countdown. Turi kumwe n'umusani wa mbere ugiye kuzuza arena. Arena nyuma y'uko Riderman wo mu Bisumizi yujuje Stade Amahoro, nanjye ngiye kuzuza Amahoro. Uyu munsi turabatamo challenge y'indirimbo, refrain gusa. Refrain. Refrain yayo. Yayo. Nawe tugira ngo ntabwo refrain gusa, ubundi mutegereze Yonyine. indirimbo yose muzayumva. Umva Turagira ngo tubabwire ko iyo ndirimbo rero Bakore TikTok, mugande nawe uri. Umuganda arimo. Turamushyiramo. Bose Umuganda arimo, umuganda arimo. Oya. Bo, turagira ngo tubabwire ko rero Kugeza iyi n'ubu ndirimbo- ngubu aho iri gukorwa, mugande ntarajyamo. Eh? Ntarajyamo. Araza kujyamo, araza Tugomba kujya kujyamo. kumushyiramo. We, Hari aho agomba inshingano kujyamo. atari yuzuza. Yazujuje uyu munsi. Iyo yazujuje. Bo, ndagira nawe mvuga ikintu. Oya, buretse, oya, buretse gatoya, buretse gatoya. Ahubwo iyo ndirimbo rero yakorewe mu Bisumizi, ndabizi muzayikunda muri benshi. Uwitwa Coach Gael wamaze kutugereka izi Inoti 3. Miliyoni. Miliyoni Oya, 3. miliyoni 3. Ugiye gukopeta. Uwitwa Muyoboke we twahuriye hari abahita. Ntago yaje. Ntabwo yaje. Bafite Abantu bayishaka indirimbo bo ni benshi. Kuki abakire bagira ingeso zo kubeshya? Birimo biravuga. Oya da, abakire nabo mbona barwaye nabo. Birimo biravuga yuko Baba bafite akazi indirimbo ngo kenshi. mwayishishuye, ngo indirimbo y'Inyamerika ngo mwayishishuye. Yitwa ngo iki? Yitwa ngo iki? Yitwa ngo- Numvishe kijoro kitugenda kubyivugisha. Oya, ngo Ibigenza ahubwo arashaka kugira ngo ishaka kudutanga. Nawe arayishaka. Mwamaye collabo, mwamaye collabo. Wowe uririmba igitawusi. Buriya Uri mu munyamakuru. gitabo. ngo Umunyamakuru. byagenze. Ego. Reka twumve yago. Mwe ngo mwafashe, uri kumva, izina rya comedy mwakozeho 500. Yego. Muhita mufata amagambo y'indirimbo ngo y'inya Nigeria. Iyo ndirimbo kazenye searching, ngo bayita ngo ikira, ngo bayita Bayita. Bayita gute? Izo nizo telefone yanjye. Iyo ndirimbo ngo bayita ngo niba ari Bajije miliyoni bari 500. Ngo bashishuye. Indirimbo. Bafashe Uzabaze na Riderman. Iyo Nigeria Uzabaze na Riderman, narayimwiba. yitwa Nyokoye. Ni Nyokoye sha. Umva, ariko ifitina iyi ni ifitina. Ni ifitina mufite. Umva nkubwire yago. Umva Yago, nkubwire. umva yago. Umva nkubwire yago, deep connect vibrator. Betecha. Umva, iryo fitina zasuwe ejo saha ngaho. Ngagiye kudutama. Dushyiremo n'abantu baya umva. Nibaze. Umva. Nibaze. Hagarara, ngwino tukubaze. Nyambo, ngwino. Ngwino tukubaze. Turabatamo challenge mu kanya. Turabatama, buretse gatoya, umva. Vamo, vamo, vamo. Vamo. Nyambo, ngwino. Nyambari he? Nyambo niyo dushaka. Ngwino. N'Aisha naza. Aisha, ngwino. Mumuze noneho Eh. Wowe fata, fata, fata abana bava mu Nyambo, ngwino. Ego, bibazo. Nta soni, njye nayikore mu Bisumizi na Riderman arabizi. Hagarara ahangaha. Tubazeho nyambo niba ayo makuru watayumva. Indirimbo ya ba Mitsutsu bagiye gukora yitwa 500 urayizi? Ego, kuko se umuntu utarayimenya afite None icyo se kibazo? amakuru bivuga yuko iyo Aisha, indirimbo yacu nayo. bafashe amagambo. Indirimbo yujuje miliyoni kuri Spotify. Urumva, unyumva. Muri audio. Buretse gatoya, buretse. Mubura ni utazi 500. Eh? Utazi 500. Numva ibyo Yago, yago ari kuvuga ra. Yago. Numva ibyo yago ari kuvuga. Yago. Yago. Yago, batubabari. Bivuga yuko, uri kumva, Mvuga. bafashe amagambo izina 500 ntacyo. Noneho ya comedy 500 bakoze, noneho bagafata amagambo Mitsutsu na Njuga, ariko ubwo hari umuproducer we bamwita nde, uriya muproducer? Ayoki. Ayo kindi. Ayo evi. Ayo evi. Ayo evi. Noneho niwe bagira inama ngo bafata indirimbo y'inya Nigeria, bafata amagambo barayiba. Then noneho bahita bakubita muri iyo ndirimbo. Mu 500. Ariko ko turi bubahe challenge. Uretse. Ufite ikibazo cy'iki? Mu kanya tugiye kubatamo challenge. Iyo ndirimbo se? None Mu kanya ama TikTok harashya. Okay, ntacyo None se kankubaze. Twumvishe iyo ndirimbo. Ntabwo ari ngombwa. Buriya 500 ninde wayikoze? 500. Ni njyewe Oya, bo wayikoze. bafashe titre Yande. y'izina 500, noneho amagambo barayashishuye. 500 nagikoranye na Aisha. Iyo ndirimbo, iyo Oya, ndirimbo. Abaturage reka tubamaramo. Tutayizi. Umva, abaturage reka tubamaramo. Indirimbo suyizi. Bayita Nyokowe. Nyokowe. Y'aba Nigeria. Mwarasaze. Yago, reka kutubura. Yago, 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 yago. Wowe utonde. Yago, yago. Umva, iyi ndirimbo Yagushaka kumwica. 500 cyakoranywe na Cyavuye kwa Aisha ubundi. Ntabwo ari indirimbo yavuye kwa Aisha, tubyumve. Ni banga, ni banga. Sibyo, mwakoranye kwa Aisha, yaranakubise, yaranareba, biranagaragara. Noneho mwebwe ahubwo muprofitiye kuri ako kantu, murashaka kukazamukiraho. Ahubwo ibyo bintu niba ubyemera birahagije. Umva yago, yago. Nimba byemera ko ari.